ndagushimiye Uwiteka imana ikomeye gushimiye kuri imana ishobora byose uri imana idahinduka urakoze kirisito kuduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ijambo ryawe nyemera kugira ngo iri jambo ryawe kirisito ritwubake ridukomeze kandi ritubera impambaro n'urwego bizatugeza mu bugingo buhoraho urakoze turagushimiye ni mu izina rya yesu amen dusoma ijambo ry'uwiteka imana mu rwandiko ikoroporo yandikiye abafilipi turasoma igice cya mbere umurongo wa makumyabiri na karindwi icyo ingeso zanyu zimera nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa kirisito kugira ngo n'inza kubasura cyangwa n'intaza nzumve ibyanyu y'uko mushikamye mu mwuka umwe muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza tudusubiremo icyo akora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo kugira ngo ninza kubasura cyangwa nintaza nzumve ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe kandi muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza mwana ishimwe niya magambo ngira ngo tuganire muri uyu mwanya uwiteka imana ashimye ko twongera kuganira paul yandikira aba yaravuze ngo icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa christ imana ishimwe dukeneye kwisanisha n'ubutumwa bwiza bwa christ ingeso zacu zikwiye kuba zihuye n'ubutumwa bwiza bwa christ uko biraramwe ngo ubwami bw'imana ntabwo ari ubw'amagambo kandi Yesu christ ijambo riravuga ngo turi ibyaremwe bishya umuntu uri muri christ yesu aba ahendutse icyaremwe gishya ingeso zacu rero zikwiye kuba zimeze nk'uko ubutumwa bwiza bwa kirisito buri imana ishimwe niyo mpamvu iyo umaze kwakira kirisito cyangwa uri umukirisito ugomba guhinduka mu miterere yawe mu mwanya wawe n'abandi uko witwara muri sosiyete ingeso zawe zikamera neza nk'uko ubutumwa bwiza bwa kirisito buri imana ishimwe niyo mpamvu pawuro yanditse avuga ngo n'abambanywe na kirisito habwa n'ingewe uriho ahubwo ni kirisito uriho muri njye bisobanuye ko twebwe iyo tumaze gupfa ku cyaha tuzukira ubugingo muri kirisito Yesu tugomba kuba dufite itandukaniro n'abantu bataramenya kirisito arababona ngo icyakora ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa kirisito imana ishimwe ngo kugira ngo ubwo nzaza kubasura nzabe mfite icyo nirata cyangwa niyo ntanaza nzumve ibyanyu uko mushikamye mu mwuka umwe muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza bwa kirisito imana ishimwe ingeso zacu zikwiye kuba ziri neza nk'uko ubutumwa bwiza bwa kirisito buri kugira ngo umuntu utubonye cyangwa umuntu utwumvishije azumve yuko twahindutse ubutumwa bwiza bwa kirisito burahindura umuntu akava mu bye yari arimo paul nibwo yashimiye kirisito aravuga ngo ndashimira kirisito watekereje kundi wo kwizerwa angabira umurimo nubwo nabanje kuba nkaba n’urenganya nkaba n'umunyarugomo ariko imana ishimwe ko yesu kirisito yampinduye imana ishyirwe hejuru natwe rero dukeneye kuba duhindurwa n'ubutumwa bwiza bwa kirisito ntabwo ubwami bw'imana ari ubw'amagambo ntabwo ubwami bw'imana ari ubw'amatiku ntabwo bw’Imana ari ubwo gusebanya ntabwo ubwami bw'imana bukwiye kuba bugaragara neza ko twahindutse kandi tugahindukira kuba ibyaremwe bishya muri kirisito yesu imana ishimwe ndakwifuriza guhindurwa n’ubutumwa bwiza bwa kirisito ndakwifuriza kuba icyaremwe gishya ntabwo dukwiye kuba duhinduka kugira ngo abantu batubone ntabwo dukwiye kuba duhinduka kuko turi muri sosiyete ishaka ko duhinduka ahubwo dukwiye kuba dufite guhinduka kuzuye imana ishimwe twakomoye ku mwami wacu yesu kirisito imana yacu nishyirwe hejuru imana ibagire neza aho muri hose mbifurije guhinduka byuzuye tubikomora kuri kristo yesu imana iyeho mugisha mu izina rya yesu amen